Aremeza ko Mupenzi Eto Aremeza ko yinjiriye Mupenzi ubuyobozi bwa Rayon Eto Sport. Yamaze kwinjira inzego za Rayon. Kandi yarirukanwe muri APR. Kandi yarirukanwa azira uburozi muri APR. Arayitera mu buryo bworoshye. Arayitera tatu. Urebye ingamba z'ubwirinzi aho zigeze, nibwo bwa mbere ejo bundi nahoze mbona ibintu, mbonye abakunzi ba APR igihe nka rikari, mbonye abakunzi ba APR bishimiye komite ya Rayon. No urebe n'ibiganiro biba Bari kuyidefanda. Baravuga ati: "Mutubabariye iyo nteko Ni ukuvuga ngo abafana ba mbere ba komite ya Tadeyo ya Tadeyo ni abakunzi ba Rayon APR. Sport. Oya. Abafana ba mbere ba komite ya Tadeyo Yego. ni abakunzi ba APR. Ba APR. Bararyohewe. Bamutera mu buryo bworoshye. Baramutera tatu. Mu buryo bworoshye. Bakavuga ati: "Tadeyo Baramushyigikiye, bamuri Rayon inyuma. Sport yoroshye mu Oya. mateka. Igihe Abafana ba mbere basohoye ibiganiro inteko rusange Ikiba. ikijya hanze Ni aba APR. Ni aba APR, amaso yatukuye. Nabanje Iyo amaso kubona yatukuye. Ku nzoga nyinshi. Kubera iki hagiye kuba inteko rusange? Kubera iki Muvunyi akoze ibara? Barabanza bakamwoherereza Gordon. Ariko aba Rayon Ijisho rigatukura, akaza kurekura breaking za Rayon. Gordon ni Gordon ni ubwoko bw'inzoga. Ni ubwoko bw'inzoga iyo uyinyweye igezemo ifite volt 44. Ayirekura muri volt Izo 44. zisaza abantu? Nizo wese ubona ari muzima. Urumva kazungu, breaking za Rayon Sport ziri kuvugirwa mu ngamba z'ubwirinzi. Ariko uzi ikintu Abantu kibabaje? barabifata nk'ibintu bisanzwe, Ikintu ikipe kibabaje rero, yarinjiriwe. ikintu kibabaje kizatuma n'umupira wacu udatera Abantu imbere. bakaza bakogeza, Abafana ba APR ugasanga abafana ba Rayon. Bogeje. Umufana wa Rayon rwose ukabona ntabyumva, arabishyigikiye rwose. Umufana wa Rayon ikipe Oya, hari abagenda mu kigali kubishyigikira se kugira ngo benshi byagusobanura n'impamvu akubwira ati: "Ikipe irava he, irajya he?" Irajya he? Abenshi ni mu kigali. Abenshi bagenda Abantu mu basobanura kigali. icyo inama y'inteko rusange ivuze. Ariko wicaye ukabisesengura, ukabiyungurura, Rayon Sport ntishobora gutwara igikombe cya shampiyona, ntitwara icy'amahoro. Rayon Sport, ubwo ndavuga shampiyona yashize yarangiye, iyi ngiyi 25-26, uriye bitatu bya mukeba, watsinzwe na Polisi. Ese ubundi umufana umunyabwenge usesengura ureba kure we ntashobora kumenya ese ubundi ikipe dufitiye gazeti Irerekeza. Ntabwo wajya imbere ya Polisi, ntiwajya imbere ya APR, ni Kiyovu nabwo bigoranye gutsinda, Mukura ntizirahura, kuri basake ba Dimbumba na Boateng tureba hariya, biragoye ko bamwira ngo Rayon yatsinda Mukura, haba i Kigali, haba i Huye. Ubwo Ariko mwaretse ukabona nkababwira abantu ko ndimo barogeza. ndakusanya version ya Mushimira, ibyo yasubije Martin Rutagambwa ko atangaje ko agiye kumurega. Ariko si ubu bisigaye Mwarize siporo yacu tukayibwira nayo abantu. isigaye ibintu byose ari ukurega. Umva uko abivuga. Hari interview ye irimo irapremieringa ku Nyarwanda, mushobora kujya kuyishaka mukaza kuyireba nyuma. Ariko mu byo yavuze, aravuze ngo kubona umuyobozi wa perezida, umuyobozi wa nkemurampaka uba ushinzwe gukemura amakimbirane mu muryango, ari uteza amakimbirane. By the way, nagerageje kwandikira Mushimire, mbona message ntizimugeraho. Yarakuburoka. N'iziheruka twandikiranye yazisibye, bigaragaza ko yamburotse. Yamaze kukuburoka. Ubwo yavuze ko ngo kujya kumuvuga hari byagenda, ngo kujya kumuvugaho ngo bajye babanza bamusabe uburenganzira. Okay, reka muvuge uko arabivuze mu itangazamakuru. Yego. Ngo ubushinzwe gukemura amakimbirane mu muryango ari we uteza amakimbirane. Birababaje gufata umuryango wa Rayon Sport witabira inteko, umunyamuryango wa Rayon Sport, ubwo niwe wivuga, witabira inteko rusange, uri visi perezida wa fan club, arimo arivuga, uhagarariye komisiyo ya fundraising, arivuga icyo ashinzwe na event, umutuka imbere y'itangazamakuru. Ibi bigaragaza indangagaciro z'abantu, bigaragaza uburyo bakoresha itangazamakuru mu gusebya abandi. Ariko njye bikaba bitazagarukira hano, kuko iyo umuntu atangiye kukwita igisambo atagutunze, ntacyo muhuriyeho, nta business musangira, ngo ube waramucuze, ubyereka inzego zibishinzwe zikabigukemurira, kuko twese turi Abanyarwanda. Muri make ni ukuvuga ko azamurega. Arakoze cyane Renzaho Christophe wanshyiriye iriya interview mu magambo, kuko ndi mu kiganiro nyine ntabwo nabasha kuyumva. Ariko muri make nibyo atangaje anyuze ku nyarwanda.com. Ubwo nacyo tugiquotinga. Ubwo nacyo ikinyamakuru. Tugiquotinge, mwumve ko nyine. Twabaranshije. Mushimire ibyo Martin Rutagambwa muvuze kuri radiyo nkuru y'igihugu atabifashe à la légère. Urumva uwo n'undi muriro rero tugiye kumva muri iki cyumweru. Byaba umuriro bitaba umuriro, hari icyo Karenzi avuze ngo hari inama iteganyijwe kuba itari inteko rusange. Yego, ariko se Kare, imyaka umaze muri uyu mupira na Kazungu na Lorenzi imaze kuba Ashobora kukugabanyiriza wenda akaguhagarika ebyiri bitewe na gravité y'ikibazo, ariko Kandi ubwaho wakwishyura utakwishyura, ibyo biba byarangiye. Birikora. Wakwishyura utakwishyura, ibyo ntabwo uba ucyemerewe gusinyisha muri cya gihe. Rayon Sport itsinzwe zingahe? Rayon Sport itsinzwe imanza eshatu. Zihe? Ubu tuvugana. Mu myaka 2 ishize. Usibye Jaro na Robertinho, urundi ni Rwande. Hari ingingo. Urumva? Hai. Francis. Urumva? Hari ingingo. Uru Robertinho rubanza rwa Jaro. Rotifi arimo ashyiramo ni urwa kane. Nirutsindwa. Irarutsindwa, ibyo nabibajije Jules Karangwa. Namubajije Jules Karangwa ko ari wowe ko bambwiye Aho ko niho ntemeranya nawe, uretse Karenzi. gato. Wantisipa ibintu biri pessimistic. Kuki leta itatsinda se? Kuki wantisipa ko igomba gutsindwa? Umva nyine Ishobora mbigusobanurire. gutsinda. Umva mbigusobanurire kuko nabibajije. Nka Tadeyo yavuze ko ngo ari uruca ngo ewane ejo noneho yari Va kuri ibyo. yavuze ko ewane Va kuri ibyo. Yavuze ko ngo abantu ngo muri FIFA barabimubwiye ngo Umva uko bimeze. Nta nubwo bamwishyuye, utagira ngo barayamuhaye. Nta mafaranga bamuhaye, banze no kuyamuha. Naganiriye na Bazaregere byose. Banza unsobanurire, ngusobanurire Bitaga ko nyine. nikunda. Banza ngusobanurire uko Uretse bimeze. APR numvise itsinda. Banza unyumve. Itsinda ya diri. Karenzi arabizi. Ni gake cyane kumva ko nta muyobozi utiyaminiye. APR ihemba Ni gake Rokenze. gutsinda APR umukinnyi ihemba Rokenze. no gutsinda umutoza. Umva noneho igihari, banza unyumve rega. APR ihemba. Lorenzo aba arimo anca mu ijambo. Ubu za Zamalek zararezwe, Shaka natwe kubwira Rayon abantu. Sport. Shaka kubwira Zamalek abantu. irimo. Ibintu Karenzi, ndagira ngo uruhuke, ibintu komeza ubabwire, by'ingenzi. komeza ubabwire. Jules Karangwa yambwiye, urumva, yambwiye ati Rayon Sport ikirego cya Rotifi nta rubanza rurimo, urumva, nayo irabizi ko yarutsinzwe, ibyo narabibabwiye. Yabagiriye Yararutsinzwe. inama hakiri kare. Yarabibabwiye. Nk'umuyobozi wa Rwanda Premier League. Rwanda Premier ni nawe urimo bakorera aya mategeko. Yambwiye ati Rayon Sport ibyo nayibwiye reka mbigusubiriremo nawe kuko si ibanga, urumva, ikijyanye no kuvuga ngo Rayon Sport iratsindwa nta rubanza rurimo, izatsindwa kuko yasheshe amasezerano ya Rotifi mu buryo bunyuranyije Yaragikomeza. n'amategeko, urumva, izarutsindwa. Ahubwo ikirimo ni kimwe kizagenwa n'umucamanza wo muri FIFA, icyo azareba gishoboka, urumva Lorenzo, icyo azareba ni ukuvuga ngo gusesa amasezerano yo mwayasheshe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ubwo muba mwatsinzwe. Ibi rwose urwo ni urucabana. Ahubwo ikizabaho ngo Jules yambwiye ngo mu masezerano harimo ko uzasesa amasezerano azishyura undi amezi 3, urumva? Hagati yabo bombi. Hagati yabo bombi. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport izatsindwa urubanza rwo gusesa amasezerano, icyo cyo kiri kiriya, ntabwo izarutsinda. Noneho ahubwo Etape ya mbere, kwishyura. ikirimo Rayon Sport, ari nayo mpamvu ibyo bavuga ngo itahaye amafaranga Rotifi, urumva, harimo ko harimo amezi 3 ngo wakwishyura mu gihe imperekeza. Y'imperekeza. Ati rero umuavoka wa Rayon aburanye neza ku ndishyi izahabwa Rotifi, ko Rotifi bazaba aburana kwishyurwa kontara ye yose, urumva, ariko Rayon izavuga iti none ubwo twayasheshe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko harimo ko nituyasesa tuzishyura amezi 3. Ukiri aho. Niyo bakwishyura ya 3 wenda bigakunda, ariko bazaba batsinzwe urubanza. Bazaba batsinzwe urubanza rwa kane. Rubu rwa kane. Urimo urabyumva? Ni ukuvuga ngo kwishyura amezi 3 ntikivuze ko utsinzwe urubanza nyine. Kuko utegetswe kwishyura imperekeza. Uzishyura imperekeza ko watsinzwe washisha amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Jules yambwiye ati iby'umusaruro byo ntibajya babinaganira muri FIFA. Kuvuga ngo mu mikino 3 ya shampiyona ngo yatsinzwe umwe, watsinda umwe ngo ibyo ntibabireba. Hari impamvu nyinshi zituma ekipa itsinda. Urumva? Ntibabireba, bamuhaye urugero ngo Ange Postecoglou. Tottenham yamwishyuye ibyo asabwa byose, yatsinzwe imikino 9. Harya Spurs yaramwishyura. Imikino 9 baramwishyura amafaranga ye. Ni ukuvuga ngo resultat. Ntabwo zikuraho. FIFA ntibyitaho ibyo. Ntabwo ibyo FIFA Ukizwa n'ingingo washyizemo. Bivuze iki rero? Ingingo washyizemo mbere. Bivuze ngo Rotifi agiye gutsinda Rayon urubanza rwa kane, urumva? Bayihagarike merikato eshatu zitagura abakinnyi, urumva? Iyi deja igumane ba Rivarido. Aha, kumara itabarekura. Kwari ukuba ufite Bahayimana Yves. Bahayimana Yves b'imituku. Ba Serumogo babakinnyi ba Paveri. Bibe ngombwa ko ubagumana. Ubwo n'izindi sezo ebyiri. Kuko ubwo ukwa mbere deja urafunze, sibyo? Niyo wakugira ugafungura ni abakinnyi batarenze 2 3 uri bwongeremo. Nuevo Advil Gripa Max, potente acción contra fuertes síntomas de la gripa, incluyendo la tos. Me pone a volar. Me pone a volar. Mu kwezi kwa gatandatu bafunze, ubwo bazagufungira mu kwa gatandatu gutaha. Ahubwo igifungo cya Robertinho, ugufungirwa kwa Robertinho kuzavamo batangira kwa Rotfi kwa kundi kwa Kimirasi ko mu kwa gatandatu, mu kwa gatandatu uko kwa mbere batazagura no kwa Rotfi no kwa Robertinho. Oya, uko wenda bashobora kwishyura kuko ho ntago biraba imanze enye bashobora, ariko ntabwo njye nabonegeza ko bazishyura. Nibashobora kwishyura bakagurwa, turabigeraho ibyo nabyo turabigeraho. Niba ngo nibishyura mu kwa mbere bashobora kugura, ariko Rotifi nabatsinda mu kwa gatandatu, mu kwa mbere no mu kwa gatandatu 2027 impeshyi ebyiri. Iyo ni impeshyi ebyiri, naba no kutagura mu kwa mbere, ariko mu mpeshyi nicyo gihe cyo ibaze rero itaguze, nibwo witegura gusohoka igihe wabonye qualification. Ibaze wabonye qualification utwaye icyamahoro cyangwa wawe wa kabiri, ukaba utegetswe gusohokera igihugu udashobora kugura abakinnyi, uragumana bakitoga babana izindi sezo, uragumana bagize ubwo ni izindi sezo ebyiri, izindi sezo ebyiri ni igihe bagomba gutiza ba Sindi Paul, ariko biraba ngombwa ko bagumana cyane izindi seze ebyiri. Ni kumwe Kiyovu nyine seze zakinishije ba Darcy abidakeneye na ba Niyo David, abana bo mu ntare bati bagize nabyo biraho ngaho. Ngayibaze ira Kiyovu isohoka kuvuga iki? Niyo mpamvu natangiye nsaba abantu gusubiza umutima impembera, bakamenya ko Rayon Sport ari wo mutima, ari wo mutima wa shampiyona yacu. Nahoze ndeba statistique za shampiyona yacu kazo. Saison ya nyuma ya Jean Fidel ya 2023 2024. Siyo ya nyuma ya Jean Fidel saison 2023 2024. 2024 2025 yarayitangiye. Oya, arabwiye ya nyuma ari president wa ya nyuma yarangije saison. 23 24. Iyo yarangije apani yaguriyemo. Kuko yarayitangiye 2023 2024. Iyo yatangiye ya nyuma yakoze, iyo yashoje, ya nyuma yashoje wa Rayon Sport wa mwarira umusaruro 2023 2024 2023 2024 wari umwaka wa gatatu wa manda. Get correction ku miryango yose muri shampiyona y'u Rwanda muri saison. Amafaranga yinjiye ku miryango yose hamwe, ayinjiye Rubavu, ayinjiye Ngoma, ayinjiye Bugesera, hehe hose ku miryango ya stade, ya y'amastade zari miliyoni 450 sezo yose. Urumva? Aba basaza bagarutse muri Rayon iyi sezo dushoje, iyi bahatanye ari amafamiye, ya mafamiye biki n'ibiki, abarayo muri ari murindi yashyushye shampiyona ishyushye, bahatana kugeza ku munsi wa 8 itaratsindwa igitego. Get correction za stade zabaye miliyoni 900. Yesu bakubye kabiri barenze, bakubye tutamenya. Wa murindo w'abasaza bagiye Rubavu, bagiye Ngoma, bagiye ibintu bishyushye. Stade si Kigali gusa, amakipe mato yabonye amafaranga. Stade Amahoro yuzura Renare Tuburu, Musanze haruzura, nuko Espoir itari hari, ni Rusizi hari kuzura, ishyamba bari kurikandagira. Ngo abasaza Ntabwo ari inyungu ku bareyo gusa, Ni ku mupira. Ni inyungu mupira. ku mupira n'amakipe mato yose. Cyane. Ubwo ni mu murongo Karenzi yavugaga umumaro wa Rayon Sport muri Muri shampiyona yacu. shampiyona, urumva? Urugero, Rayon ikomeye atari urugero. umuhango. Rayon ikomeye Atari ihatana. umuhango. Rayon Urugero, ikomeye yubakitse. urugero, mwabonye abafana bari Bugesera, Rayon Sport igiye muri ya match Bugesera yatsinzemo Rayon. Hariya amafaranga Bugesera yabonye ishobora kuba ariyo menshi yabonye muri iriya saison kuri gate. Rayon Sport inganya na Marine Rubavu, ishobora kuba ariyo mafaranga Marine yacuruje menshi muri saison yose. Rayon Sport isura Etincelles Rubavu n'ibindi byose nk'ibyo. Ni ukuvuga Amasitade yuzuye mu ntara. Amasitade yaruzuye, ni ukuvuga ngo gate Abasaza collection si aba zikubye inshuro ebyiri. Ni ab'u Rwanda. Aha si i Musanze se? Aha ni i Musanze. Aha ni i Musanze. Ndabyibuka narindi yo mana we. Muze Sadata Mbega umurinzi aba yambaye neza wari cyane, nicyo kintu. Musanze kwa Trump umubyeyi. Bamuteguye. Urabona uwo bita Aba Safari hari inyuma ye. bagacinya bari bamuteguye. Urabona ko SG ibihe byose. urabona ko nta wari wasigaye. Gakwaya. Reka ntawe urasi- Na ba bandi bavuga ngo bari mu ishyamba, ngo nabo kwa Sadati, urabona ko bari bahari. Nibeshya ko Muvunyi adahari ngo Singabo yari baka. ku irembo. Yari ahari. Yarahagaze ngo yarebye umupira ahagaze. Cyane. Bamuhawe Yari ari mu n'Imana. modoka. Kuko bamuhaye n'Imana, ariko nabona Musanze stade yari imeze kandi Musanze yarishyuye bingahe? 5. No, reba. Murabizi ko Musanze yari yaciye 5 ariyo make. Stade yari imeze gutya. Icyiza cyabyo, iyo Abanyakigali bahuriye baje n'Abanyamusanze Baraza. N'utari bugeyo nawe ajyayo. Kazu, iyo ni imibare ihari Rwanda Premier League ifite. Urumva? Ikindi kintu kamasubiza inyuma gato mutari muzi, muzi ko iyo Rayon Sport ishyushye ubwitabire bwa APR bujya hejuru cyane. Kandi ibyo nkubwira, Byose, APR nayo APR ntishobora Nigeze gushyuha. kureba, hari igihe namaze igihe None se ubu APR Rayon Sport y'ibishyushye, utekereza ko APR ejo bundi yakira None se Kazu. yari kugira abafana bake kuriya? Stade yari kuzura, APR igacuruza Turakira amafaranga. derby, Turunganirana. stade irimo ubusa. Ndabaha ingero. Buriya ntimuzibeshye ngo APR ngo yapingana na polisi ngo cyangwa ngo izi zindi. Nagiye kureba finali igikombe cy'amahoro 2010.